Niba utarinda se umutezo ahubwo ari kunywa amazi. Smart Cast TV, ComedyStyle. Quebec Kusi Kivi, Amagapo, Yogaya Neonero, Kuwaseta. Niyonda Hiro, ComedyStyle. Smart Cast TV, ComedyStyle. Salama, nkuba y'uruhare intare y'umugara. Kagarira mu isafuriya. Ubu se nziza iki? Ese nk'ubwo uburamutse unsakuriza mu biki? Ariko nta kibi mvuze. None nimba bavuze ibyiza ubwo umaye amafaranga. Nagusuhuza gare. Kusuhuza naka sinakubwiye ko mbikeneye. Ariko se ko numvura mukanye munabi hari ikibi nagukoreye. Urinda ushinje ubunabi se uzinaramukiye mu biki? Yewe ntabyo nzi gusa ibyo ari byo byose ntago ari byiza kuko byakurakaje. Byaba ibyiza cyangwa ibibi ntago bikureba kuko nacyo wabihinduraho. Ariko se none ukuri kuvuga nabi umunabi wawe ukwihere. Nyamara uri gusaza uhinduka nabi. Ndasaza sengana naso cyangwa nyoko. Ariko nyumvira ukuntu uri gutuka n'uwo muntu w'umusaza nako umugabo ufite abana bagakwiye kuba bagufatiraho urugero ubwo bafite ubuhe buri bafata ubwiza cyangwa ububi ariko barahari ntabwo meze nka winda yusarije ubusa ako kantu k'uburayi ubushyizemo ntago ari sawa tunabyihoreye ngingo tuyiveho reka tubivuge nyine urinda ya somatiko yawe ubuzana sa ariko reka tubireka nari ahubwo se kari amasaha y'akazi uyu munsi kandi nkaba ndi kukubona uyu munsi nago wakagiyemora. Ntabwo nagiye uyu munsi ni konje. Kukazi se ahubwo biragenda nta bajura baheruka kubateza ibibazo. Umva, wahereye kare rwose nabibonye. Wimbaza menshi n'amafaranga afite. Ariko nawe unyumvire kumva nabi bya gisaza. Ko nkubajije amakuru yo kukazi nkubajije amafaranga. Ngaho rahera kudashaka kunguza amafaranga. Hoye nyine nago nshaka kukuguza. Gusa nyine nshaka ngo nize bitanu. None ubwo gutiza bitakiri ukuguza, none ubwo ni ukwihereza. Ariko iyo umuntu umutije amafaranga bazayagusubiza. Nawe ibyo bita kukuguza byose, aba yaguhaye. Byose ni kimwe, gusa nyine nashakaga 500,000 ngo njye kwivuza basi. Gira ati kujya byo kuko nta bundi burwayi burenze iyo nzara ufite. Yego wenda n'inzarira hari, ariko ndanarwaye. Urwaye iki? Ese wanamugane ko nakubonye ugenda utagataga, byagenze bite? Nyine nakoreyeho ngo hari umutezi. Gaburaye navugaga nishaka ivaho kuko nakimaze ntago bya ubu koko na umuntu w'inshuti yanjye n'ukuri kunga ngo wende izaveho wenda nene buzana byaje jo bundi ubyaru byare iki wasambanye gake byaranze nushaka uziyakira nyamara wa musaza usigaye wiyemera niyemera cyangwa uzi kari amafaranga urinda shara yawe cyangwa arayasa saa yanjye ariko memga yanjye sindimbura mukoro nkawe ujya kwikopesha gakasi ko kwiyogoshesha inzwi ariko wa musaza wacishije make wabona umuntu w'umusaza wari ukirutse bwake vuba afite uruhara urimo amagaragamba none arinze banki iminsi ibiri atangiye kuzana akantu k'akanyerere mu ruhara atangiye kwiyemera wa musaza uri nkirabuhere rega banganya amabuno barogana ubu sinyiyanganya nawe no kukuvugisha no kukugirira impuhwe nyamara jondi bakwirukanwa ko kanwa kamwe nk'akinunguru kagahunguru gahunguru rw'amenyo nk'ibigori mu meshi cyangwa agize ngo kare akazi gatangiye gubunda si ikosi ikosi washoboye wowe ukirutse bwake njye ryananira muzima bashaka bakambwira nkari bakubira kabiri ahubwo si ikosi warishobora gute mu gihugu wari umutezi wa buri munsi mosafu ye ari ku mutezi waje uyu munsi nejo gusa ubutaho uzagwara imisoro n'uburagaza kuko uburaya bwo naguteze kubureka karagare mu buto bubira bakakurisha ibirunge nge ko naje kugusaba amafaranga naje gushwana nawe wayamaye cyangwa ukabireka uburaya bwawe sari cyo butanyereka kararuboshye urinda unyita indaya nararanye na mushiki wawe niba utarinda se umutezo ahubwo ari kunywa amazi hoya nimanuka ibera he mu muhanda mu gitanda gira uti mu buraya ariko nubwo wakomeje kuba injinja hari igihe biba ari rimwe kandi ari imanuka umva nkubwire rero ntabwo ndi bwakomeze gushwana nawe ku bintu uzi mbiswa nigendere base nimba utabashije kumpa amafaranga ngo nivuze uyu mutezi ukire nkiziyinzara ndagukiza inzara se ngende Yesu wenda ukanjyana nko mu rugo bagateka basi umugore akangaburira hari uwanjye se n'uwawe ngaho se njyana ku muhanda ngurira irinda kagugwe bushe nishingira inda z'abana banjye ntabwo nishingira inda z'abasaza bayashora mu burayi sawa ntunyiyemeho gutyo ukananyiryaho genda ari kuzambona banza ubonane niyo nzara igiye kukwica ubuzima kujya niba utuma amagana naruta amagara turasika tugatembagara ComedyStyle ni inshuti magara twe dutandukanye nabo bana bato Smart Guys TV kora kuri buto kora subscribe ubundi ubone vibes peace but a peace for my ComedyStyle Smart Guys TV ComedyStyle Smart Guys TV ComedyStyle channel nziza ya comedy ComedyStyle Smart
Ese jera uyu munsi banke mwayitere nde ko mutakoze mwese nankuba y'uruhara duhuriye aho imbere. Uyu munsi nyine dufite agakonje hari abadusimbuye. Ariko nawe hari akantu wakoze katarikeze. Gufata ngewe umuntu twaye inshuti ukanyima akazi ukagaha nkuba y'uruhara uri amugingo wari ukize bwake. Ariko rero urandenganya pe. Kari akazi gasaba kuba warakoze ikose. Wowe wararikoze urakabura. Ariko nk'umuntu w'inshuti wari uri mu myanya ya mbere wari kunteke nikira nkahita nambara imyenda ntakoze ikose. Kareke ibyo ntago bigikunda rwose nta nubwo byabaho ibintu by'ikimenyane ntago tukibigira. Ewe ubwo nakundi. Ubuse bwo basi ngiye gukora ikose nakabona. Yego akabona ariko w'ikose ntwarishobora. Kubera iki se ntarishobora? Ikose rimara amezi atandatu. Amezi atandatu. N'umwaka nawo mara ariko ngiye nkazaza nkabona akazi. Sha ikibazo sa amezi atandatu ahubwo nuko nta bakobwa babaye. Kuba nta bakobwa se hari ikibazo? Ayeye. Wowe wamara amezi atandatu udasambana ukabishobora. Namwe mwangize isazi ku ngufu basi ibyo tubireka ubu ibintu by'uburaya ntaho nyihurira nabyo ahubwo se nta bitanu ufite ngo ubimpe bitanu by'iki se kandi cyo kwivuza rwose ndarwayemerewe nabi kumunyumvira urwaye iki umutezi mbivuga n'ese iyo mitezi wayanduye gute kwambwiye kudaheruka gusambana n'abakobwa ni impanuka impanuka ya bisi se wowe ntiwabikora bikakubaho Alomewe koko je ibyo ntago byambaho wende ibyo reka tubyiorepe ko mfite indwara byise basi ntwanyiza imwukama ibyo kurya ariko nkawe wirirwa utaka inzara umuntu w'umugabo wabuze ibyo ukora wazashatse akazi nzakabona nte kandi mudashaka kukampa nese wowe ubona ugakwiye ntagakwira se sindi umuntu wakoze ikosi ntaryo ariko mwagerageze genda inzara ikwicira n'ushaka niza nzara zipfukemo nzapfa kabise wagize ngo uyu mutezi ni mutama yo kuzampitana hako ni munyumvirara Nese amafaranga wawuguze nitwe twayaguhaye. Use ubwo wagura umutezi. None se uwo mukobwa wawuguteye ntago wamwishyuye. Narayishyuye ariko ntago narinzi kirwaye. Ehe, ubwo nibwo bwa buraya bwawe rero bubi bwo kugenda uryamana nawe ubonye bose. Ubundi we nta nubwo uriho kugirirwa impuhwe. Basi ngiye gukora ikosi, ngiye aka kazi kari kuboneka neza ku bwinshi, ngiye mite njya gukora ikosi nihangane. Cyane rwose wihanganiye ikosi akazi wakabona. Ko nkungu tugiye kubasuzuma turebe niba koko bashoboye akazi, abatsindwa batahe. Abatsinda nabo bagume mu kazi uko aribo bagakwiriye. Ubwo se muzabasuzuma gute? Urumva nka nkubeje afite isuzumwa ariko ntabyaze. Niriho ubwo. N'uyu munsi ndarara muri banke n'igikapu cyanjye. Tabizi neza ejo saa mbiri mu gitondo hazaba yahageze. Ngiye nzasohoka mfungure mite niruka. Nimucika. Hazaba atsindwa akazi. Ariko namfata urumva nyine akazi azaba agatsindiye. Ko namwe abantu murakabye rwose sinzi uko mutekereza gusa yabwirwa n'iki ko ari umuntu ugiye kuva muri banke cyangwa ugiye kwiruka none umujura arakubwira ngo ndaje kukwiba cyangwa ndirutse mfata kwa mugani oya mu musuzume munamwirukane nzakitware nubara ko zikosi neza uzakabona da ako kuko neza ubwo nta kintu mari muteze urangisha cyangwa inzara reka sha ibyo kugufasha byo nakubwiye ko ntari so cyangwa ndi nyoko kuri inshuti yanjye Inshuti niziranda abagenzi bawe nabo bazi kubwuba bare bwawe bukabije. Eh, sawa gihe n'ubwo. Mbisa ahubwo mbisa. Ah papa. Yende dore ubwo nawe mfatanyije nawe. Ntabyo kugufatanya niwe mwifatanyije. Sawa. Kawa jinga sha. You're the best in comedy. Ejo ruhara. Suzuma. Kanze mbere kuko ndi nyiri imipango bose barabigwamo. Umujinga sha. Anyiryeho sha bose banyiryeho reka ndaje mbere kakomba rusha ubwenge barabihomberamo ahubwo umugingo ageze he ageze ehe ndabona nkuba y'uruhara we mwihoreye ibye nabimenye na mwigiye imitwe nge namubonye yanyiriyeho kare ariko nshaka kumwereka ko nge murusha ubwenge nge napanze umupango karundu ejo saa mbiri nyuma yazaba yirukanwa ko ngenda ikoresha ibishoboka byose ngenda agenda ndare muri banki amafaranga nyashye mu gikapu cyanjye urumva mu gitondo saa mbiri araza ku kazi kujya none namwirukanishe ndataha ari ku kazi mucike ngiye kuruna bipanze ndasohoka neza neza ari ku muryango mfite utuntu naguze mpita ntumutera kizu yaza mu maso ahita sinzira nge niruka ubwo baraza bamaze guta umujura kwiba ntabyo ushoboye bahita bamwirukana ngegera bayikimbize sha ijye kongera kurwara imvunja hesa buretse sawa smart guy tv comedy star you're the best in comedy
ntango kiri gucece bakizi ko nta kibonye re genderesha Jiza ko hageze icyatumye nkutumirizaho rero hari ikintu nshakaga kuza kumfasha kibanga ko atinze kuzasa ngo wakimbwire hano rero harimo umujura nshakaga kuza kumfasha mufitanye gahunda surabizi neza ko harimo yego makuru yose ndayafite ya mpera kujya ngo mbone uko nitwara ngo nimufate neza igisamba cyasohoka mu mujyango sambiri zuzuye gisigaye rero ni tekinike yo kugifata ni byiza ko tuzisara reka tukireka gisohoke ubundi duhe tugifata mfite makuru yuko gifite imiti kiri bwa dutere tugasinzira none ubwo tumukubite taratekereza atubwenge cyangwa apfe kuko biremewe ufite igikoresho Mba nakitwaje ahubwo tugende. Ubuzima bujya nibutoma amagana naruta amagara turasika tugatembagara ComedyStyle ninshuti magara. Bakisha nta no gusamba ngaho nyishyura Twishejera bazadukatira burundu Fokuba ari umuntu nishe uzanyishyurira muri gereza